Kera habayeho umugabo akitwa Rwamwa, akagira umugore witwa Ngango. Ngango uwo mugore yaramaze kubyara abakobwa barindwi, atarabyara umuhungu na rimwe. Nuko umuryango yari yarashatsemo utangira kumwinuba ndetse n'umugabo we Rwamwa. Igihe kimwe umugabo aramwicaza, aramubwira ati: "Umva jye, ibyara ryawe ry'abakobwa rirandambiye." Nuko umugore arangije arumirwa, aranababara cyane, aramubwira ati: "Rero ntabwo ari jyewe ubyara, habyara Imana." Hashize iminsi umugore aza kuza gusama iyindi nda, ariko aba aretse kubimenyesha umugabo we. Nuko inda iragenda irakura uko bwije n'uko bukeye. Rwamaze kuza kubona ko umugore we atwite, arangije yumva ntabyishimiye, aravuga ati: "Ubu ngubu agiye kongera abyare umukobwa." Yigira inama yo gushaka ahantu ajya kugira ngo nabyara umukobwa iyo nkuru ntazayumvire hafi. Niko kwigira inama yo kujya guhakwa ibwami. Ubwo bukeye bwaho Rwama arabyuka, aritegura, arangije aragenda. Ariko akaba yari yaragennye ko umugore we niyongera kubyara umukobwa, namara kubyara bazamusoromera imbogeri, bakazamucanira ibyatsi, bakamuha abahetsi b'igiharwe, bakamwoherereza iwabo, hanyuma akajya kumurirayo. Nuko Rwama ahamagara umugaragu we mbere y'uko agenda, arabimubwira byose, arangije aramwihanangiriza, aramubwira ngo umugore nabyara umukobwa abe ariko uzabigenza, kandi uzahambere. Rwama afata nzira aragenda. Hashize igihe umugore we Ngango arabyara, maze noneho abyara umuhungu. Amaze kubyara ahamagara umugaragu, aramubwira ati: "Ngwino ngutume ku mugabo wanjye, genda umumbwirire ko nabyaye, ariko nakubaza ngo nabyaye mwana ki, umubwire ngo ni ibisanzwe." Umugaragu afata nzira aragenda, ageze ibwami aramukanya na shebuja. Nuko shebuja aramusanganira, nawe amubaza amakuru, ati: "Makuru ki ko uje aha ngaha?" Umugaragu we aramusubiza ati: "Amakuru ni meza," ati: "Umugore yarabyaye." Nuko yihutira kumubaza icyo yabyaye. Umugaragu aramubwira ati: "Yewe," ati: "Ni ibisanzwe." Ubwo yahise yumva yuko byanze bikunze yabyaye umukobwa, kuko yumvise nta kidasanzwe. Nuko Rwama ahita asubizayo umugaragu we, aramubwira ati: "Ihute, ihute, nzasange mwaramunkuriye mu rugo. Nakubwiye uko uzabigenza, siniriwe nongera no kubisubiramo." Ati: "Genda ihute cyane, nzabanza aho nzabonera hose nzasanga atakiri mu rugo rwanjye." Umugore arahindukira arataha, ageze mu rugo abwira nyirabuja uko shebuja yamubajije n'uko yabyakiriye. Aramubwira ati byamubabaje cyane, ndetse n'umujinya wenze kumwica. Nuko umugore ati: "Ngaho mbwira rwose uko nkwiye kubigenza." Nuko umugaragu aramusubiza ati: "Bambwiye ko uhaguruka ukajya iwanyu, ukajya kumurirayo." Bukeye umugaragu aragenda ajya gushaka abahetsi b'igiharwe. Abahetsi bamaze kuza babona Rwama aragushije bataramushyira mu ngobyi umugore ngo bamujyane. Nuko abacaho n'umujinya mwinshi, araboneza ajya ku buriri, ajya kuryama nta kintu avuze, adasuhuje, adakomye. Abahetsi babibonye babona yuko Rwama yamaramaje ko umugore ava muri urwo rugo. Nuko bahera ko baheka umugore baragenda. Bageze mu nzira bahura n'inshuti ya Rwama, nuko arabasuhuza, irangije irababaza ati: "Ese muragana he?" Bamutekerereza uko bigenze, bamubwira ko Ngango umugore wa Rwama bamujyanye iwabo. Nuko iyo nshuti ya Rwama ibyumvise iratangara cyane, irumirwa, iravuga iti: "Ni gute umuntu w'umugabo nka Rwama ashobora gutinyuka gukora ibintu nk'ibi, kandi noneho umugore we yarabyaye igitsina yifuzaga?" Nuko ahuta yiruka ajya kureba Rwama. Nuko amugeze imbere aramusuhuza, arangije Rwama arasohoka, araza aramwikiriza, arangije aramubaza ati: "Ibintu ukoze ni ibiki, Rwama?" Nuko Rwama aramusubiza ati: "Sinshoboye kubana n'uriya mugore ugiye kuncira umuryango." Aramusubiza ati: "Ibintu ukoze ntabwo bibaho, kwirukana umugore wawe yabyaye, kandi noneho yabyaye n'igitsina ushaka, ko bagiye uzabagaruza iki?" Rwama baritaye mu gutwi, yumva yuko umugore we yabyaye umuhungu. ahubwo ari uko atabajije. Nuko abyuka yiruka, agenda yambaye ubusa yibagirwa no kwambara, akurikira ba bahetsi bari bahetse umugore ngo abagarure. Agiye asanga bamusize bageze kure cyane, agenda abahamagara, akajya avuga ngo ngango ndinda unyereke umwana. Uko ahamagara abahetsi nabo bakica amatwi, bakarushaho kwiruka. Barihuta cyane, baragenda babona bageze mu rugo iwabo wa Ngango. Barasuhuza, barabikiriza, nuko barangije barabakira. Ingobyi barayururutsa, Ngango n'umwana bavamo, hanyuma ababyeyi ba Ngango baramwakira, bamujyana mu nzu, bamuha ibyo afungura, bamutegura n'igikoma cy'ababyeyi, nuko baramwondora, bamutindira ikiriri. Ubwo mu kanya gatoya Rwama nawe barahageze arahingutse. Bene iwabo na Ngango bamukubise amaso barumirwa, barebye ukuntu aje asa n'ukuntu ameze, bose baratangara bagira ikimwaro, bareba hirya kuko yari ahingutse ameze nk'umusazi, nta kintu na kimwe yambaye, kandi yasaraye atakibasha no kuvuga, kuko yagendaga ahamagara Ngango ngo nibahagarara bamwereke umwana, nabo bagakomeza bakirukanka. Nuko abahetsi bamaze gutekerereza sebukwe wa Rwama uko byagenze kose, nabo bari kubura barataha. Sebukwe ararahira aravuga ati Rwama haba umugore haba n'umwana ntabateze kuzabona. Nuko Rwama haba amaze kumva iyo nkuru y'uko ari umwana we ari n'umugore we rwose ntabazabona, akiyumva kubyakira biramunanira, agahinda karamutaha wese, nuko agwa igihumura yikubita hasi arahwera ahita apfa. Bahera ko baramushyingura, agenda atabonye umwana we ndetse n'umugore we, birangira uko nguko. Sinjye wahera hahera umugani.